Wiriweho. Ni wa munyamakuru ejo waguhamagaye, nari nakwandikiye no kuri WhatsApp. Urashaka iki ariko? Ndashaka amakuru. None se amakuru ayahe? Ejo naguhamagaye nkubaza ku bijyanye n'ibiti byatemwe na Royal, ariko bigatwarwa mu miduha n'abakozi ba New Life, bigatwarwa n'abakozi ba New Life mu miduha kugira ngo bizakorerwamo amatafari mageragere. Uziko numva amakuru yose yafite. Ni nyine ejo wari wambwiye ngo ugiye kubikurikirana, ngo uraza kumbwira uko bimeze, kubera ko bavugaga yuko umukozi wa New Life witwa Sare wa reka nkubwire, sibyo? Ufite ikinyamakuru? Ufite ikinyamakuru? Byandike mu kinyamakuru cyangwa ubibwire rimwe, ariko njye ntiwongere kumpamagara, sibyo? Ariko uzi ko ari itegeko gutanga amakuru nyine. None se ko yafite itegeko se ni wowe? Ejo warambwiye ngo ugiye kubikurikirana n'ababikugizemo uruhare, ubambwiye. Ndakubwiye ngo wowe bibwire RIB cyangwa ubyandike mu kinyamakuru, ariko reke kunderanja, sibyo?